Welcome dear listeners, welcome dear subscribers. Nongeye kwasuza cyane abantu bakomeza kugenda mutwereka ko mukunda ibiganiro bya Precision TV. Ndi Aime Niyofese, nkaba ngiye kwegeranyiza cyangwa se kugukorera ikigereranyo cy'abasore batanu bari mu myidagaduro bakunzwe cyane n'igitsina gore. Ibi bintu ntago nabibonye mu buryo bwa imagination cyangwa ngo nitore nandike cyangwa mvuge ngo dore abasore batanu bakunzwe mu myidagaduro nta kintu na kimwe ngendeyeho. Njyewe nafashe umwanya ndagenda kuri street, ngenda mbaza abantu benshi batandukanye, mbabaza ikibazo kigira kiti: ese mubona ari nde musore ukunzwe cyane n'igitsina gore hano mu myidagaduro? Nabazaga umusore umwe, nakubazaga umusore umwe, then uko umumbwiye nkagenda nandika amajwi agize. Ni ukuvuga ngo ubu muri iki cyegeranyo nifashishije amajwi yabo bafana nabashije kuri street, then aba ari byo nifashisha nkoramo iki cyegeranyo giteye gitya. Ntabwo nshaka kuvuga ngo uyu yabaye uwa mbere cyangwa se uyu aba uwa nyuma, ahubwo bitewe n'umubare w'abantu nabajije, hari amajwi bagiye bagira, njye akaba ariyo majwi nagendeyeho nkora icyegeranyo kimeze uku nguku. Iyi ni Precision TV, njye ndi Aime Niyofese. Ntiwibagirwe gukora subscribe, reka tuzamuke mu mwanya wa gatanu. Ku mwanya wa gatanu mu basore bakunzwe n'igitsina gore hano mu Rwanda bari mu myidagaduro, twasanze umugabo bita Nick Dimpoz. Uyu n'umenye mu mafilimi cyane cyane yamamaye muri filimi yitwa Stimate, ubu ari n'indi arimo arakoramo yitwa Yica. Uyu ni umwe mu basore ubona ko bafite fan base nini de cyane y'igitsina gore. Uyu musore kandi yamaze no kuba yinjira mu mwuga w'umuziki, ubona ko arimo arabyitwaramo neza kugeza ubu. Anafite indirimbo nshyashya iri hanze yise Vitamin, ari kumwe na Pass Order. Uratekereza ngo ku mwanya wa kane turahasanga uwuhe musta hano mu Rwanda? Ni umusore ntago yari munini kirape, ntago yari afite ibigango nk'ibyo afite ubu ngubu, ahubwo nyuma y'uko 2010 anyakiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika maze ntabe yabasha kugaruka, akakomeza kariyeri yiwe y'umuziki ari muri kiriya gihugu, akaba yaragarutse hano mu Rwanda aje muri East African Party agakora igitaramo cy'amateka kitazasibangana mu mutwe wiwe. Mugisha Benjamin uzwi ku izina rya The Ben niwe twasanze ku mwanya wa kane mu basore b'ibyamamare bakunzwe n'abari batari bake hano mu Rwanda. Reka tugaruke mu kanya tuzamuka ku mwanya wa gatatu. Ni umukinnyi w'umupira umuhungu w'inzobe ukiri mutoya, ku nyogosho yiwe iciyemo akarongo, ndetse umuhungu muremure mu maso kandi nawe ntago ari mugufi cyane, bamwita Yannick Mukunzi. Uyu musore yamamaye cyane ubwo yari ari mu ikipe ya APR FC, aza kuyivamo ajya muri Lyon Sport kuri ubu ari nayo akirimo gukinira. Yannick Mukunzi afite abafana benshi b'abakobwa, twagiye tubona ku mastade barira abandi baririra kubona Yannick Mukunzi, abandi bajya muri koma, abandi bajya kwa muganga kubera urukundo bakunda uyu mukinnyi w'umupira w'amaguru. Nta wundi rero Yannick Mukunzi twasanze ku mwanya wa gatatu. Ubu bamwe batangiye kwibaza se turaza kuba tubona iyi myanya ibiri ya mbere abantu tuba tuyishyiraho ngo ko abarenze bose twababanjije inyuma? Ntabwo ari twe twababanjije, ahubwo ni
amahitamo y'abafana twabajije kuri street. Ni umusore ntabwo yari azwi cyane, ntabwo nakubwira ko yari azwi cyane, ahubwo mu mwaka washize yaje kuba amenyekana cyane, aragenda aramamara ku rwego rwo hejuru hano mu Rwanda. Ubundi yari asanzwe akora ibintu bya fashion bisanzwe, ariko atari umuntu wavuga ko afite izina rikaze koko. Uyu musore yamamaye aho yitabiriye Mr. Africa, ndetse asana kuba ayitsindira ku mwanya wa kabiri. Mwamaze kubyumva ko tubafite umusore Jay Rwanda. Uyu niwe musore ku mwanya wa kabiri uri gukundwa cyane hano mu byamamare byo mu Rwanda n'igitsina gore. Reka tuze tuvuga umwanya wa mbere, tuzamura idarapo ndetse dukubita n'amafireworks, twarekana umwanya wa mbere mu masore bakunzwe n'abakobwa batari bake hano mu Rwanda. Tugendeye ku majwi y'abafana twabajije kuri street hano i Kigali. Ni umusore afite ijwi ryiza, ni umusore aracyari mutoya, ni umusore wakoze umuziki guhera kera atangiriye mu rusengero. Indirimbo yiwe ya mbere ni gospel. Kugeza ubu yatarakora indi gospel ari wenyine, kuko indi gospel afite ayifitanye na The Ben twasanze ku mwanya wa kane. Indirimbo bari bise Jambo. Kuri ubu ni umusore uri gukundwa n'igitsina gore ku rwego ruteye ubwoba. Nawe niyo yari aherutse mu Rwanda The Summer The Ben, kuko bagiye mu gihe kimwe bo bari bagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika biza kurangira batagarutse. Then nawe yaje kugaruka mu Rwanda aje mu gitaramo yari yatumiwemo na ni ikinyobwa kimwe gikunzwe hano mu Rwanda nashaka kwamamaza ubu ngubu. Gusa igihari cyo nuko yakoze igitaramo kitazibagirana mu mitwe y'abanyarwanda ndetse no mu mitwe y'abantu bose bo muri East Africa. Ubu nta wundi ni Meddy Ngabo Jobert. Amashyi menshi cyane kuri uyu musore Meddy wagize amajwi menshi kurusha abandi mu bantu twabashije kuri street hano i Kigali, mu basore bakunzwe n'igitsina gore cyane hano mu Rwanda. Reka mbashimire abantu bose mwagumeje kwereka yuko mudukurikiye, ndetse n'abantu muri kuri subscribe, ndetse n'abantu mukora share ibiganiro bya Precision TV. Nakagaruka nge nari Aime Niyifese, kandi ushaka kuma igitekerezo cyangwa se inyunganizi cyangwa no kumbwira ikindi kintu nazagukoreraho ubutaha, wanyandikira ubutumwa bugufi kuri nimero ya telefone igendanwa 0788301158, cyangwa ugasura Instagram yanjye ukamfollowinga ni Niyifese250. Ntiwibagirwe kandi gusura Facebook page ya Precision TV yitwa Precision TV. Subscribe and share, uraba ufashije Precision TV kugeza amakuru mashyashya ku bafana ndetse no ku bakunzi b'ibyamamare hano mu Rwanda. Hasta la vista, nakagaruka yari Aime Niyifese.